Ko mbona wishimye, bite byawe? Ariko sha warakaye. None se ubundi uri gusetswa n'icyo mbona wishimye? Yewe. Eh. Umwaka warangiye neza. Nakoga nyine ubwo nawe urajya kuravuga. Ahubwo rekavuga akaradiyo tuvugane neza wumve niko. Niko nawe ubwo urajya kuracuranga icyo kintu ga nawe ubundi kiganiye igiki? Erega iki ni ikiradiyo. Eh, wagikuyeho. Bagita insamirizi. Oh, none se wavuye mu Bujumbura ryari? Eh, vuba cyane. Oh, ahubwo noneho Ahubwo rero none se ko mubwire. wishimye yiga cyane? Eh, nishimye, umwaka nawe urangije neza. Dore uko gisa. Ubasha. None se wagira ngo ni nawe Jesus is wanicuruza? Lord. Wowe wanicuruza asheri. Ntabwo ni njyewe wagira ngo ibyo ibico aho ubundi ibyo wabitoraguye. Buriya rero chéri wanjye aranyemera, ubuzi ko mvuye kumagana. Wanjye shangu ngiye do nahereye kuri Noheli muhamagara imba telefone yanjye itagihamagara ni wawe byarangiye. Nyine ni ukubera ko utamuhake y'abantu. Oh, none se kandi ajyaga naramuhamagara mu gitondo buri kigoroba akanga gufata phone. Reka da uzagu ariko ja kaka nituragira akazi nawe umwera bene. Urankubita utuyoro nyine. None urashaka angahe? Bya burundu. Nawe ariko turajya uravuga utamera. Ntabwo nguhenda. Yeah. Uramaze nk'imitwaro inganira imitwaro nk'itanu. Reka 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 nawe uri kujya urabandanya urahenda. Reka reka reka. Uje ushaka ko chéri wawe aza kwemera. Najyaga iki kintu ubundi kintu. Iki kirabakurura waru. Ah, none se telefone yanjye ntabwo igicamo ga. Ubwo mu Nyine. kigo cyabivuga moga. Nyine wenda guha iki kintu ninkiguha birahita bicamo. Yego. Nawe urajyaga urumva ukuntu nka chéri wanjye yambwiye garade. Ikagira inkuru rero. Dore najyaga kumusura nkasangaga ari kumwe n'abasore bari mu buriri. Noneho nkajya guha twaba mu nzira akankubita igishyimbo ati ntabwo najyaga musura. Egome. Kandi njyaga yogamo. Egeme. Nkasanga yoga abandi basore. Egeme. Ubwo siga nawe wangiraga igihe nanjye. Iki nama rero ngugira urumva ibyo biginga nugerayo uzikore mu uzikore mu nzu ariko uzabanza ujyane iki kintu ukirengira umuziki urumva umva ako kantu. Bakajyaga nakumva karabandanyaga nawe nuko kuri kumbesha naguhanga naguha amahera ga 200 ga. Buriya rero Yego. Nurangiza ugatereka ari umucurangire umubwira ati ngaho nkubita akabi. Amaze ga nari ndi kujya nga namuganirizaga ngo muri ino minsi agambere umukenyezi nanjye ngo mubere umupfatsoni yarangaga. Yego. Nawe ubwo urambwira ngo uwo muntu. Nyine ndimo ndakugira inama waruntu. Reka ga byaranze ga abasore ga baramuntwaye. Baramugurwa uri ikiweriweri. Yo, ako kantu Uzambwire tujyaneyo. Ese ga wazaje? Uzambwire mwijyanire. Oya gahumba nawe. Nzamwitereta.